nitwe Mire Kanamugire, nk'ibisanzwe reka tugaruke hano mu Rwanda. Hano mu Rwanda perezida uyayobora yitwa Perezida Paul Kagame, umufasha we ni Jeannette Kagame. Aba bombi bafitanye abana bagera kuri bane. Ibyo aribyo byose ntabwo byoroshye kuba wamenya ubuzima bw'aba bana babo, ariko kandi aba babyeyi b'ubwabo biroroshye kuba wamenya ubuzima bwabo, ibyo bakoze ndetse n'inshingano baba bafite muri rusange zibemerera kutumenya byinshi ku buzima bwabo. By'umwihariko nka Perezida Paul Kagame nk'umukuru w'umuryango, uyu rwose birumvikana kandi biranoroshye kuba wamenya amakuru ye menshi cyane, haba ku buzima bwe cyangwa se n'ibindi byinshi cyane bigiye bitandukanye. Aha impamvu nyamukuru ni ukubera inshingano afite nk'umukuru w'igihugu. Uko byagenda kose akunze kugora kuba cyane mu itangazamakuru bitewe n'ibikorwa akunze kugaragaramo, ibyo guteza imbere Abanyarwanda muri rusange, igihugu, Afurika ndetse no mu isi muri rusange. Inkumbi mu baperezida rwose, abandi baperezida benshi cyane bafatiraho urugero ndetse n'icyitegererezo. Umwe mu baperezida rwose batangaje kandi b'indashyikirwa bakorana imbaraga, ingufu, umurava. Umwe mu baperezida kandi bafite igitinyiro bavuga rikijyana ahantu ku mugabane wa Afurika ndetse no mu isi muri rusange. Perezida Paul Kagame benshi bamwita umusaza w'u Rwanda cyangwa se Imana y'u Rwanda. Uyu nguyu biroroshye kuba wamenya amakuru ye ya hafi cyangwa se n'ubuzima bwe bwa buri munsi muri rusange. Ni nako bimeze rwose ku mufasha we Madamu Jeannette Kagame, umwe mu bagore rwose bahagaze neza kandi nabo bavuga rikijyana haba hano mu Rwanda, ku mugabane wa Afurika cyangwa se mu isi muri rusange. Uyu nawe uko byagenda rwose ntiyabura kugarukaho cyane mu itangazamakuru, ahanini biterwa n'imiryango akunze kugaragaramo cyane, imiryango afasha ndetse n'abafasha n'inama zigiye zitandukanye agenda yitabira, ndetse akanagira urubyiruko muri rusange ndetse n'urubyiruko agenda afasha mu bikorwa bigiye bitandukanye, habe cyane cyane ku bana b'abakobwa. Uyu nawe biroroshye rwose kuba wamenya amakuru ye, ariko icyo nakubwira ntago byakoroha kuba wamenya amakuru agendanye n'abana bo muri uyu muryango, umwe mu miryango ikunzwe cyane muri rusange. Uyu munsi naguhitiyemo kukugezaho amateka y'umwe mu bana babo, n'ubuheta bw'uyu muryango, Ingabire Ange Kagame. Kugeza ubu ngubu afite abana babiri. Ese hari byinshi ujya wibaza nk'aho yize, ibyo yize, aho yavukiye ndetse n'ibindi byinshi cyane bigiye bitandukanye? Nguhaye ikaze rwose mu kiganiro cyacu naguteguriye. Nk'ibisanzwe nitwe Mire Kanamugire, akazi kanjye ni kamwe, ni ukukugezaho byinshi ibi bigiye bitandukanye biba bigutraining hirya no hino mu isi. Ni iby'ingenzi rwose ko ufata umwanya ugakurikira amakuru yacu n'ibiganiro tugenda tubageza. Niyo mpamvu gusaba gukanda subscribe kugira ngo uzayicirwa n'amakuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Uwa muri hano mu Rwanda hakurya imbibi z'u Rwanda, ndakwifuriza kugubwa neza cyane. Nguhaye ikaze mu biganiro byacu. Tariki 8 Nzeri 1993 nibwo umuryango wa Perezida Paul Kagame na Madamu we Jeannette Kagame biberutse umwana w'ubuheta bwabo bamwita Ingabire Ange Kagame. Kugeza ubu ngubu wamaze no kuba yaba umubyeyi w'abana babiri, ku myaka irenga 29 y'amavuko. Ange Ingabire Kagame yavukiye i Burayi, ni mu gihugu cy'Ububiligi, ni mu mujyi wa Bruxelles. Ntiyigeze agaragara cyane mu ruhame mu bwana bwiwe bwose, ahangaye impamvu ni kubwo umutekano we. Yaminurije amashuri ye mu mahanga, yize muri Dan Hari, ishuri ryigenga riherereye i Wenseri, ni muri Massachusetts muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yize kandi muri Smith College ibijyanye na siyanse na politiki hamwe n'ibindi bijyanye na Afurika. Afite masters yakuye muri kaminuza ya Columbia, akaba avuga indimi zigera kuri eshatu, Icyongereza, Ikinyarwanda ndetse n'Igifaransa muri rusange. Aha birumvikana nk'Ikinyarwanda rwose ni ihame kukivuga kuko ari Umunyarwanda. Ange Kagame avukana n'abavandimwe bagera kuri batatu aribo Ivan Cyomoro, Ayirani Kagame kugeza ubu ngubu amaze kuba umusirikare cyangwa se yamaze kwinjira mu ngabo z'u Rwanda RDF, ndetse
ndetse na Brian Kagame. Mu buzima busanzwe ni umufana wa basketball ndetse n'umupira w'amaguru. Kandi rwose ku mupira w'amaguru n'ubundi abikomora mu muryango cyane ko vuba ahangaha. Perezida Paul Kagame aherutse gushyira ifoto y'abuzukuru be bagera kuri babiri bambaye umwambaro mwiza w'ikipe ya Arsenal. Ikipe y'umubyeyi yihebeye, ndavuga Perezida Paul Kagame, akaba anayitera inkunga ku buryo bukomeye cyane. Byumvikane neza yuko n'uyu mukobwa we rwose atabura kuba akunda umupira cyangwa se ngo anawukurikirane. Akurikirana ikipe yitwa Boston Celtics ya basketball ndetse n'ikipe ya Arsenal nk'ikipe umubyeyi we afana. Ni ikipe hari ku mugabane w'i Burayi mu gihugu cy'Ubwongereza. Ikipe ya Arsenal ifitanye amasezerano n'igihugu cy'u Rwanda muri rusange. Kwa gatatu itariki ya 20 Nyakanga umwaka w'2022, nibwo Perezida Paul Kagame abinyujije kuri konti ya Twitter yashimiye umukobwa we Ange Kagame n'umugabo we Ndengingoma Bertrand bibarutse ubuheta bwabo. Kwa 19 Nyakanga umwaka w'2022, nibwo Ange Ngabire Kagame n'umugabo we Bertrand Ndengingoma bibarutse imfura yabo y'umukobwa. Icyo gihe Paul Kagame yanditse kuri Twitter ye avuga ko we na madamu we Jeannette Kagame bishimiye kwakira umwuzukuru. Yanashimiye kandi umukobwa we n'umuko we ku bw'imfura yabo bari bamaze kwibaruka. Kwa gatandatu Nzeri umwaka w'2022, Perezida Paul Kagame yabwiye RBA ikindi gitangazamakuru cy'igihugu cy'u Rwanda ko kuba sogokuru w'abana ari ukuzamurwa mu ntera. Ati ni bishya kwitwa sogokuru, ariko ni byiza cyane, naribenyereye kwitwa se w'abana. Iyo wabaye noneho na sogokuru cyangwa se ukaba sekuru w'abana uba wazamutse mu ntera, ni nka promosiyo, ni indi garande yo hejuru ishimishije. Muri rusange Perezida Paul Kagame yavuze ko nyuma y'inshingano ze nk'umukuru w'igihugu umwanya we azawuharira kwita ku buzukuru be. Yakomeje agira ati, nindangiza iyi mirimo mwanshinze mpora niteguye kuzatangira indi mirimo yo kureberera abuzukuru banjye. Ange Kagame na Bertrand Ndengingoma bahamije isezerano ryabo rwose. Kwa gatandatu itariki 6 Nyakanga umwaka w'2019, byari ibirori bibereye ijisho, byitabiriwe n'abantu bo mu miryango yombi n'abandi bari batumiwe cyangwa se bari bahawe ubutumire muri rusange. By'umwihariko abari batumiwe bari babukereye muri ibi birori by'akataraboneka byo gushyingira umukobwa wa Perezida Paul Kagame y'u Rwanda. Ingabire Ange Kagame ubuheta bw'uyu muryango kugeza ubu ni umumama w'abana babiri, abana beza cyane rwose, abana bahagaze neza kandi bazi ubwenge.